Njyewe njye kumubona ubwo ngubwo nyine twarahuruye tugiye, baratubwira bati baracyari ku musozi aho bamutemaguriye. Ubwo ngubwo twebwe duhama hirya aho ngaho aho twari, bati ubwo barahabasanga. Mu kanya gatoya twumva baratubwira bati baciye hirya, bamuzamukanye bamuhetse. Ubwo ngubwo abari bamuhetse nabo bamugejeje ku kibuga bamurambika hasi. Hari umukuru we wari uhari, ashaka umumotari baramuzamukana na muramu we, agenda bakurikiye. Nanjye ngaruka kureba Kagote, nazamukanye n'undi muntu, dushaka moto turayibura, ariko ku bw'amahirwe twigiye haruguru turayibona, turagenda. Tugiye dusanga bamukoreye ibishoboka byose, bamujyanye kuri centre de santé, biranga, binaniranye baramumanura. Abaganga bose ntako twasanze ari umuhoro bamukomerekeje. Usibye ko twasanze ntiyaragiraga inzara, amano byose ari ibisebe gusa, batemaguye baracagagura kandi. Mva njyewe mbese amakuru nyamenya nayamenyeshejwe n'abandi bantu bo mu muryango wacu, kubera yuko njyewe mba kure, nkorera i Muhanga. Nanjye ubwo babimbwiye nko mu ma 12:30, ariko ubwo urumva nyine bambwira yuko nyine uwo muvandimwe bamutemaguriye ku gasozi, ariko bamujyanye kwa muganga akagwa mu nzira, yaguye kwa muganga, mbese amaze kugera kwa muganga. Yari ameze ati? Oya, bari bamukomerekeje cyane, bamutemaguye. Urumva iyo umuntu ajya gutema umuhoro irenze itatu, ine, urumva yuko bagiye batemagura ingingo zose. Urumva yuko ni urugomo, ni nka bya kinyamaswa mbese urebye. Ngewe nabonye igikomere, amano yose inzara ze zanogotsemo, nta rwara rw'amano yari afite ku maguru yose. Arangije akaguru nako gutya bashyizemo ubugi bw'umuhoro gutya wambutse. Mwayamenye mute? Amakuru twayamenye, ngewe nayamenye nka saa 1, ubwo bari nyine batubwira yuko ariko ageze kwa muganga, ariko ngo bamuteze bakamutemagura. Ubwo mu kandi ka mwanya nibwo ababyeyi be bahise bajyayo nyine, bagarutse batubwira ko byarangiye, ubwo tuhita twiyakira. Ni gute? Amakuru ye hari nka saa 1, umuntu arambwira ati Nibizi bamwishe. Yishwe n'iki? Bamutemye. Ubwo mbese mpita mvuga nti ubwo ngiye nta kundi, ibyabaye biba byabaye, ubwo ngiye bamutemye. Ahubwo rero ndavuga ati ese ari kwa muganga? Rero bavuga ati bamujyanye kwa muganga, nuko niho aguye. Nuko mbese nabyumvishije. Ariko nk'ubu ngubu ureba nk'uyu nguyu yari umujyambere, gusa ntapfuye nyine nese bazagaruka. Ubu ngubu rero nabo Amakuru urupfu rwe mwayamenye gute? Baragenda bafungwe, n'undi ejo bazaza. Mbese ni ibiki? Kandi undi yarashenye. Amakuru saa 11 nibwo twamenye, twari turi hano, nibwo twamenye ko bamutemye. Ubwo abajya kureba nyine bajyayo, abandi bagiye. Amakuru polisi yayamenye aho abo basore babiri bombi bari kumwe, bari mu bikorwa bitemewe, bari mu bikorwa binyuranyije n'amategeko bijyanye n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro, aho abaturage bamenyesheje polisi ko abo bari hari ibyo batumvikanyeho bitewe n'ubwo ibikorwa by'ubucukuzi butemewe bwari barimo, hanyuma barakimbirana, umwe atema mugenzi we. Ubwo aho amakuru yamenyekaniye, polisi yihutiye kujyayo, uyu wakomeretse arafatwa atwarwa kwa muganga, uyu wari wamukomerekeje nawe polisi yamufashe, ubu tuvugana afungiye kuri polisi station ya Remera Rukoma, aho ubugenzacyaha bwatangiye kumukurikirana. Ariko Uyu wari wakomeretse yihutanwe kwa muganga, ariko ageze kwa muganga, bitewe n'igihe yari yamaze, ashobora kubaho bamukomerekeje yavuye cyane, byaje kurangira n'ubundi yitabye Imana, ariko yaguye kwa muganga. Yigeze kubona n'undi muvandimwe wiwe kare. Bajya gupfa ejo nimugoroba barabonanye, bamaze kubonana aramubwira ati rero uba usomye kuri kano kantu nasomagaho. Undi aramubwira ati ako kantu singakunda. Noneho aramubwira ati reka nkwakira akandi kantu wanywaga. Agiye ko yari agiye kumwakira, undi aramubwira ngo ntago ahari. Aramubwira ati noneho ati reka mbe ngiye, tuzongera tubonane, turabonana nimugoroba. Ubwo uwo mugabo nawe yahise ataha. Amaze gutaha, hashize umwanya ngiye ahagana ku kibuga, mbona ingobyi irahise, ariko sinamenya uwo ari we uwo bajyanye. Mu kanya hari umuvandimwe uciye mu rugo atari kurabizi, ni atuzi ko Niyibizi yapfuye. Ndabona reka ingobyi se nabonye bari bajyanye niyo bari bahetsemo Niyibizi nijoro. Ati niyo, ati yapfuye rero. Ndavuga niyo ntapfuye akiri mutoya. Ariko ikintu nifuza, abantu bakora ubugome bumeze gutyo bw'agashinyaguro, leta niba ari umubyeyi hano, niba yumva yuko uzajya uhorera abantu bashoboka n'abadashoboka, nishyira abo bantu bakoze ibyo bintu ku mugaragaro, bamushyira ku kibuga bakabarasa. Icyo bazabakorera ni leta ukizi. Nuko nibikomeza gutyo, bigakomeza gutya, umuntu rubanda rugufi rwose izajya ibigendamo niba bagiranye amakimbirane. Ngo ngende mushiki we, yari musaza wanjye nkunda cyane, nararwaye arandwaza. Rero urebye bamurwanyije kuva kera, arafungwa, amakuru akajya ahohoterwa, bikagaragara, biba ngombwa yuko babona akarengana ararekurwa. Yewe ubwo.